tujye kwiga uburyo twashyira hamwe amavideo gutya muri Camtasia. Twagiye turukuntu bikorwa. Twongeye kubaha ikaze inshuti zacu mukomeje kudukurikira umuryango wacu. Abanyeshuri mukunda graphic design, tukaba tugeze rero kurindi somo rishya rya video editing muri programme yitwa Camtasia nkuko twatangiranye. Ni muri mushyashya nagira ngo mubwire ko kuri channel yacu twigishaho ama programme agiye atandukanye, Photoshop, CapCut, Premiere Pro, byose tutagenda tubyiga ibyo tutariga, ariko mbabwira ko hari amasomo twashoje menshi ya Photoshop, akaba rero yagufasha kugira ngo abe intangiriro kugira ngo ubashe kumenya video editing kuko ni ingenzi cyane tuzagera tuyakenera. Tudatinze rero reka dutangire ama video uko arane, turashaka kuyashyira muri video imwe, akaba video imwe. Rureba uyu nguyu ni umugeni, uyu nguyu ni umusore uri kwandika iwabo, uyu nguyu nawe ni umupapa uri gukira n'abana be, n'uyu nguyu nawe ni umudamu uri kwandika kuri computer. Turashaka rero aya mafoto, aya mavideo yose kuyerekana muri video imwe, asa nkaho yegeranye ndetse asa nkaho afatanye nkuko mujya mubibona wenda mu maclipe cyangwa se muri za video zigiye zitandukanye ku TV ajya zitandukanye cyangwa se kuri YouTube. Bityo turaza dukore iki, turaza dukore crop. Crop ni uburyo ukatamo video, ni uburyo video uyikatamo ibice bigize iyo video, noneho ugasigazamo igice kimwe. Reka wenda turashaka gukata uno mukobwa dukatemo gutya asigare wenyine, ibundi bibice byose tubikureho. Nta kindi dukora, turaza hano hejuru, hano hari akamenyetso kanditse crop, kameze gutya nyine. Ndakeka n'abantu bakora editing muri telefone zabo cyangwa se muri Photoshop twarabyize nabyo gukora crop. Ni uburyo ukatamo video, turaza dukane kuri crop, noneho hahita haza akantu kameze nk'ubururu nk'akazu, noneho tuze hano buri dukurure gutya, naha tuze dukurure gutya. Urareba nitugira gutya ibice byaha byose byagiye. Urareba nitugira gutya ibice byose byagiye, mbese twabisibye. Bityo rero ino video kugira ngo tuyishyire ku murongo, turaza tuyifate tuyegereze hano ku ruhande kugira ngo isige umwanya w'ayandi ma video hano. Noneho tuze iyi video nayo tuyizane tuyishyira hano hejuru y'iriya, noneho iyi nayo tuze hano tuyikandeho dukore crop, tuze gutya n'umugabo nawe dukore crop gutya, nayo ingi tuze gutya dukore crop, tuze gutya kugira ngo abe mutoya. Aha, tuze gutya. Urareba ko uno mugabo asa nkaho yapfutse uno mukobwa, kugira ngo rero tutagira gute kugira ngo atakomeza kumupfuka, turaza dukandeho tumwigize hirya gutya, tuze tumushyire aho ino foto igarukira. Noneho iyi nayo tuyizane, iyi y'uyu mugabo uri gukina n'abana be tuyizane tuyishyire hejuru y'izindi zose, nayo tuze tuyikropinge, dukande hano tuze hano kuri crop, noneho tuze nayo tuyikropinge tumere nk'abayica mbese. Tuze hano tuyikropinge, tuze nanga tuyikropinge gutya. Okay, ndakeka hano ari sawa. Noneho rero ko yafutse uno musore, tuze nayo tuyigize hino gutya aho igarukira. Noneho hasigaye iyo uyu mukobwa, iyo uyu mudamu sorry uri kwandika kuri computer, nayo tuze dukandeho, tuze hano kuri crop uko twabyize, tuze hano dukropinge n'umudamu gutya uri kwandika kuri computer, nawe tumukropinge gutya. Noneho rara ko yaje agapfuka bano, nawe turaza hano tumushyire ku ruhande gutya, tumushyire ku ruhande, tumwegereze hano gutya. Okay. Rana rero izi video zose twagize gute twazi cropinze cyangwa se twazigabanyije ingano yazo
uko zigaragara tuzigira ntoya ubundi tugenda tuzifatanya kandi do playing turebe zose zira playingika urako ni do playinga zose zirakinika gatwongeye do playing turebe urako ni do playinga zose zirakinika zirarebeka bityo iki gikoresho tugifashisha cha crop kugira ngo dukate video tuyishyire hamwe n'izindi cyangwa se tuyikate tuyishyira ahantu bitewe n'icyo tushaka kuyikoresha urako zose ziri guplayinga nk'iyi video yose yari yuzuye turayikata ni yari yuzuye hose turayikata ni yari yuzuye hose turayikata ni yari yuzuye hose turayikata ariko kugira ngo kubera ko twashaka zose zigaragara twagize gute twafashe ingi turayikata zose turazikata tuzishyira hamwe mujye mubona wenda ibiganiro by'abanyamakuru babiri bari kuganira cyangwa se wenda perezida w'igihugu yatumiwe ahantu ari kumwe n'umunyamakuru rimwe na rimwe usanga wenda uri buryo bamukize hano bamukoropinze n'uri bumoso bamukoropinze ariko mu byukuri video ye cyangwa se uko yagaragaraga yakagombye kugaragara yuzuye hose ariko kuko bashaka kugaragazamo abantu babiri byo ngombwa ko bamuca igice kimwe n'ikindi bakamuca ikindi gice wenda reka turebe indi video kugira ngo crop tuyimenye cyane wenda kugira ngo dusobanukire crop cyane uko ikora cyangwa se akamaro kayo urareba ko bano badamu ari babiri bari gukora ikitwa podcast podcast ni ibiganiro bikorwa n'abantu babiri cyangwa se barenze babiri bavuga ku ngingo runaka wenda cyangwa se tuvuge wenda nko muri radio kwa kundi babaganira rero turagira ngo bano bose bagaragare ari banini urara ko basa nk'aho bari kure icyo dukora turakora crop uyu nguwe uri ibumoso tumugire munini n'uyu nguwe tumugire munini noneho tuse nk'aba bafatanye nta kindi dukora iyi ngiyi iyi video turaza dukande hano dukande copy noneho dukande paste noneho zibe video ebyiri zisa urako zibaye ebyiri zisa noneho iyi tuze iyi ngiyi yo hejuru dukore crop turaza hano kuri crop hano hejuru tuze dukropinge uno damu gutya noneho dukande okay noneho tuze kuri iyo hasi tuyikandeho iyo ukanzeho niyo kuropinga iyi ngiyi twayikropinze wenda reka iyi ngiyi dusa nk'abayizimya urara ko iyo twakropinze ari iyi ngiyi noneho tuze n'iyi ngiyi yo hasi tuyikropinge tuze iyo hejuru tuyizimye noneho tuze dukropinge tusige uyu nguyu wenyine urarako ningi reka tugire gusha urarako babaye abantu babiri muri video ebyiri zitandukanye urarako ari babiri batandukanye turagira ngo baze ari banini nta kindi dukora turaza dukande hano noneho tuze tubongere nkuko twize scale ushobora kuza hano kongera scale gutya kugira ngo babe banini cyangwa se ukaza ugakanda kuri kano kantu kongera gutya n'uyu nguyu tuze tumwongere gutya urabona ko babaye banini twifashishije cya gikoresho cyitwa scale none ubundi tukabagira banini kugira ngo bagaragare bose ari banini rora rero nk'ibi ngi nyine mukunze kubibona kuri za TV n'ahandi hagiye hatandukanye uko bagenda babikora babagira banini kugira ngo abantu bagaragare neza harije abari batatu ari bane ari batanu bose bagenda babakata gutya bakoresheje ino crop kugira ngo babashe kugaragara muri video kugira ngo bose babashe kuboneka mu kiganiro burese agaragare ari kuvuga bityo rero iyi crop ni ingenzi cyane yifashishwa hose muri za programme zose haba After Effects muri Premiere ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye nimba rero nawe uzagira amahirwe yo gukora ikiganiro cya podcast ushobora kuzakoresha buno buryo kugira ngo abantu babashe kuryoherwa n'amashusho yawe naho ubutaha rero reka tugarukiriza hano isomo ribarambire tuzabonana ubutaha ciao imana ikomeze kubarinda.